Imana nishimwe cyane, Imana yacu ni nziza, Imana yacu irihagije kandi Imana yacu irera. Ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo uwicisha bugufi, haleluya, ngo akubaha Uwiteka, ngo ingororano ziwe ni icyubahiro, ubukire ndetse n'ubugingo, cyangwa se ni ubukire n'icyubahiro n'ubugingo. Imana yacu nishimwe. Mbabarira wubahe Uwiteka, mbabarira wicishe bugufi, mbabarira utindane n'Imana, mbabarira mbese Imana ibe ngari muri wowe, mbabarira wishingikirize ku Uwiteka, wikishingikiriza ku maboko y'abantu, wikishingikiriza ku b'isi, wikishingikiriza ku bidafite umumaro, ishingikirize ku Uwiteka kuko niwe ushobora byose. Imana yacu ni ishimwe, Imana yacu ni iyamamare. Ba maso usenge, haleluya. Muri bwiza umwuka yaririmbye ngo gusenga kwacu kukugereho, manura amahoro yacu, ndagukeneye ku manywa na nijoro, mu bihe byose umbe hafi, umpe umugisha wawe, kuko utanga nta mubabaro urimo, unkomereze amaboko, kuko nshobozwa nawe umpa imbaraga. Haleluya. Umuririmbyi yuzuye umwuka yaririmbye ngo gusenga kwacu kukugereho, ngo kukugereho, ngo Mana uri amahoro yacu. Uwiteka niwe buhungiro bwacu, Uwiteka niyo mahoro yacu. Imana yacu ni ishimwe, witinya, wikiheba. Haleluya. Ngo ndagukeneye ku manywa na nijoro, ngo Mana, ngo mu bihe byose umbe hafi. Bwira Imana ikube hafi, tindana n'Imana, gendana n'Imana, bwira Imana ngo Mana ni wowe gakiza kanjye, ni wowe buhungiro bwanjye, ndi kumwe nawe sintinya, ndi kumwe nawe simwara, ndi kumwe nawe sinyeganyezwa n'imiraba n'amakuba n'ibigeragezo. Ntabwo Satani akwiye kudutera ubwoba, dufite Imana igitabara abayo, ngo iyo dusenga iratwumva. Haleluya. Niko umuririmbyi yuzuye umwuka yaririmba ngo dufite Imana itabara abayo, iyo dusenze iratwumva, ngo rangurura maze utangariza abafite intimba, bwira n'abo bose bashaka kwiyahura, dufite Imana itabara abayo, iyo dusenze iratwumva, ngo rangurura, ngo maze utangarize abafite intimba, ngo ubwire n'abo bose bashaka kwiyahura, ngo ubabwire ko mu ijuru dufite Imana itabara abayo, ngo iyo dusenze iratwumva. Ese ubwoba ufite ni ubwiki? Dufite Imana itabara abayo. Niyo abarozi baguhagurukira, niyo abanzi baguhagurukira, niyo imiryango yakureka, niyo inshuti zakuvaho, dufite Imana ijya itabara abayo. Iyo dusenga ijya itwumva, iyo tuyihamagaye tuyizeye ijya idutabara. Haleluya. Mureke dushake Imana bigishoboka, mureke dushake Imana bigishoboka ko ibonwa. Ni ukuri hari igihe kizagera ntibishoboke ko Kirisito tumubona cyangwa tubona akanya ko kumuvuga, ariko reka nkubwire, ba maso usenge, wenda igihe kiri imbere uzatungwa n'ayo wasenze. Imana yacu ni ishimwe, Imana yacu ni nziza. Haleluya. Ngo rangurura, ngo maze utangarize abafite intimba, ngo ubwire n'abo bose ngo bashaka kwiyahura, ngo dufite Imana itabara abayo, ngo iyo dusenga iratwumva. Dufite Imana ijya idutabara, dufite Imana ijya iturwanirira, mwene data, dufite Imana ijya ituvuganira aho abantu batatuvuganira, aho inshuti zitatuvuganira, dufite umugabo Kirisito ujya utuvuganira. Imana yacu niyamamare yo. Haleluya, haleluya. Nongeye kukunezererwa Mana, Mana uri mwiza, Mana uri mwiza. Yo Imana irera, ngo irera, irera kandi izabana n'abera. Mbabarira wicika intege, witerwa ubwoba, wikuka umutima, bwira umutima wawe uti tuza mutima, wimagararamo, mfite Uwiteka mu ruhande rwanjye, kandi tumufite ntidutinya, tumufite ntitumwara, tumufite dufite byose, tumufite. Dufite umutabazi wacu utwitaho uko bwije n'uko bukeye. Nubwo wabona biguhagurukiye, nubwo wabona mbese bishinyitse, wabona bikwasamiye, dufite Imana ijya ibumba ibitwasamiye. Haleluya! Imana ihagurukira ibyari biguhagurukiye, Imana irwanya ibyari bikurwanyije, Imana ishaka ibyari bigushaka ku buzima bwawe, Imana irinde ubugingo bwawe, ikomeze intambwe z'ibirenge byawe, Imana ikurinde gusitara, Imana iguhereze gukomera mu izina rya Yesu Kirisito. Uwiteka akwishimire, akoherereze gutabarwa kuva aheraho mu rusengero, Imana iguhereze imbaraga ziva i Siyoni. Haleluya, haleluya! Yesu niyamamare, Yesu niyamamare, Mana nishimwe. Rwamamara, wamamare, amamara Yesu wamamare. Haleluya! Imana yacu niyamamare cyane yo. Haleluya! Mana, turagushimye, uri mwiza, urihagije, ni wamamare none ndetse n'ibihe bidashira. Uri Imana watubereye Imana, twarakubonye, twarakubonye ukora imirimo n'ibitangaza, abantu baratangara. Ngo komeze udushoboze kandi uturwanirire, uturinde gucogora, uturinde gucika intege, tugume mu mbaraga zawe, tugume mu butware bwawe mu izina rya Yesu Kirisito. Ukomeze ababyeyi, ukomeze abagabo, urwanirire abasore n'abakobwa, abana bacu, uburinzi bwawe bubahoreho mu izina rya Yesu. Ukomeze uganze ku buzima bwacu. Tugusabye imbaraga na Mwuka Wera, tugusabye gukomera muri uru rugendo yo. Haleluya, haleluya! Nushimwe mukunzi mwiza, icyubahiro ni kibi cyawe, Data wa twese mwiza yo. Haleluya! Ni mu izina ryawe ryera tubigusabye, tubyize none n'iteka ryose. Amen, amen. Yo, Yesu ushimwe.